Tubura iha abahinzi ubwoko bwinshi bw'imbuto bwageragejwe kandi bwemewe burimo imbuto y'ibigori n'imirama y'imboga. Ubwoko bw'izo mbuto ni bwiza butanga umusaruro mwinshi kandi bufashaho n'umuryango wawe kurya indyo yuzuye kuko bifite intungamubiri. Imirama y'imboga dutanga irimo amashu, karoti, ibitunguru, inyanya na puavro kandi ibi byose bifite intungamubiri bikanagufashaho n'umuryango wawe kurya indyo yuzuye. Inyinshi zisarurwa nyuma y'amezi atatu. Dutanga imbuto z'ibigori ziza kurusha imbuto zisanzwe kubera ko ziba zaragerageje mu kurwanya indwara n'ibyonnyi, ibyo bigatuma umusaruro uba mwiza kandi mwinshi. Akarusho tubura itanga amahugurwa ku bijyanye no gutera imbuto, ibijyanye n'ifumbire wakoresha n'ibindi byinshi kugira ngo umusaruro ube mwiza kandi mwinshi.